Hello my friend, muri ino video ngiye kuba nakwereka ukuntu wajya witabira kuri sonnerie ya iPhone kuri telefone iyo ari yo yose ufite ubu nonaha, yaba ari Android, yaba ari Samsung, yaba ari nyine phone yose ufite none aha ngaha, ngiye kukwereka uburyo wajya witaba ukoresheje sonnerie ya iPhone. Ukande kuri iyo buto ya subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'utundi tuvidewo nk'utu ngutu, ubundi dukomeze. Urabona nta nubwo bigusaba kuyinstallamo application, wapi, ni utuntu tworoshye ngiye kukwereka. Urabona nk'uku nguku urimo urareba videwo kuri YouTube, ndamwereka ukuntu ugiye kubigenza. Ya urabona gutya urimo urareba ino videwo kuri YouTube, dore nyine ni nk'uku nanjye ndimo ndayireba. Ikintu ugiye gukora ni iki rero, ikintu ugiye gukora ugiye kuza hano handitse comment, nyine uze nk'ugiye kwandika comment aha ngaha, uhite uhakora. Numara kuhakora urahita uza ukore kuri ino link ya mbere, hari link ya mbere urahita usanga, ubundi nyine iyi link ya mbere uhita ubona niyo uhita ukoraho, noneho numara kuyikoraho reka nkwereke nyine ukuntu bigenda. Uraza ukore kuri ino link ya mbere usanga muri comment, iyi ngiyi ya mbere uyikoreho, noneho numara kuyikoraho, ukimara kuyikoraho dore birahita bimera gutya, uhite uza nyine ubona hano handitse view channel, aha ngaha handitse view channel urahita uhakora gutya. Numara gukora kuri view channel urategereza gatoya, barahita bakugeza muri WhatsApp channel yanjye. Aha ukimara kugera muri WhatsApp channel yanjye urahita usangamo ino link yanditseho Drive Google, iyi ngiyi, iyi link niyo irahita ikugeza kuri sonnerie za iPhone, ariko mbere y'uko uyikoraho ubanze unafollowinge iyi channel kugira ngo nyine utuntu nk'utu mba nashyizeho uzajye utubona. Rero uraza uhite ukora kuri iyi link, uraza uhite uyikoraho gutya, noneho ukimara gufungura iriya link urahita ugera kuri tuno dusonnerie dutatu, none ujya kukadownloadinga nyine uraza kuza kugakoraho gutya, utegereze akanya gatoya kugira ngo nyine wayumvishe ni sonnerie ya iPhone. No kuyidownloadinga ni gute rero, uraza ukore kuri kano kantu gutya, utegereze uhite ukora hano kuri download, tayari ubu ngubu kamaze kugera muri phone yanjye. Uze na kano nyine ugakoreho ukumve, uhite ukadownloadinga muri phone yawe, nako urahita nyine ukora hano uhite ukadownloadinga. Naho mu zindi videwo zikurikira nzakwereka n'ukuntu washyiramo n'andi masonnerie, wandika muri comment phone ushaka sonnerie yayo kugira ngo nyine muri videwo y'ubutaha nzayigushyirireho. Ikintu nakubwira noneho niba aka kavidewo kagufashije shyiraho like, wandike muri comment ikindi kintu nakwigisha muri videwo ikurikira, unakore subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana.